Sinzi batangiye iki wa. Ultérieurement. The telephone number you dialed is not available. Please try again later. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is not Nubwo atari ko wakirara. Neza man. Ese kumaza ariko se man, nakubwiye akavasi nanditse, none ngiye guta muri ya ngoma, ngiye guta hanze ejo bundi ubutaha man. Ese man, wowe urawandika se? Eh, wambwira nkagutema ariko. Ntabwo nari. Cyo nipfuye nabaze gusama indirakaze, nduvuga ko nasaze, mfata ikibazo mubaze cyo nisuwarakaze ko mbona ibyana byasaze n'ibikorwa yakoze, uwo ni peti wanyemeje. Aho kandi uzi ugomba gutema. Ahubwo uri kumva gutya, uri kurapa utacomye, uri kumva atari byo sawa. Sibari ibyo biboro nabikubujije kuva ryari? Cyagenda nagucomesha, ntabwo warebye ukuntu wagwiriyemo cya cyana wa runtu. Ese cya cyana nari ndi guhirima. Wivuga nimba ushyushye ahubwo, eh? Ziriya mashini man, wapi. Nshakira inyama ahubwo njye gusumba rayi, dore gucya e. Inyama si inyama wowe. Hari umusururu. Maki ngiye nkura burese yebura mu buzima, nanga amadaga ameze nkawe tu tuhuza nawe nyemba numva ari fo. Ese ushaka inyama? Ariko nawe tuyo ni pe. Okay. Wapi, man. Ntari bizamuri niyo wazamuriye ibwa mani ntabyadanje. Ntanyumvira. Oya weshitura mani, weshitura subiza ko ndi umuhungu se bro. Ese man, reba ukuntu imihanda biba byagoranye gusa, uzi ko mperuka mu kazi ryarimwa. Eh mungu ndagazwe, nese gucya ntabwo ubuneje abacaca mani. Ese ahubwo ntera story za cyacyana mani wari ukunda we wakire wenda wicyage, nari ndi kwirukanka ndavati n'umuhungu, nta nubwo namenye ibyo ari byo tu. Cya cyana wapi, ni umusururu, ni umwotsi magaze. Oya se. Wallahi. Sinjya nkubwira mani ngo ujye reka twisumbire ibintu, eh bro. Banza nanjye ndakwisunga kabisa uyu munsi nanjye ndi kumva kabisa. Ati uba wagwana wacomye n'iki. imana ujye ugabanya free fo. Aya, rero hari umuntu ari ngiye gufata, ubwo nimba turi buze ugahuza gute ntabwo Reka manze mbizi nyine tu. nkukubitire iyo nyama nari. Eh naribi imana kandike nkakubwira naribi. Nshireyo mu nda se cyangwa nshiremo ibihaha n'iki byose? Nta byose bivangemo wakintu asijya ubona nari umuhungu mani. Ibisururu. Andika 072. 072. 62 9. Eh ni gutyo mani, ongeraho naho ngaho tu. Sawa naribi wowe binkorere. Iki kingahe? Eh. Eh, nyine ubwo. Oya ntabyadanje igihungu, ntabyadanje. Ese ubwiye igihe se? kanivire nifashe umuntu hano hirya tu. Ah, mufate musumbe. Nari Nabi nari man. umuhungu. Oji. Meze bite se G? Mugate se olaye. Wowe ubikora se? Kora ibiki? Byakira. Ubinkoreye bite nicomokera mani nanjye byadanje tu. Nyine nkora ibiki? Bikore gasezi zasenga imana nshaka imiti tu. Imiti? Eh, Imiti ze hano ni kwa muganga. jiko ndi kumva utangiye kwigigiza mani. Eh? Niviremo se. Binkorere ngiye n'ubucwa bwanjye ndi bugupese sibyo winkarangira. Nyine ndakubaza ngukorera ibiki wowe? Hasi nukazana ubushi bro. What the fuck man, ubundi wewe vipi man? Ko ndi kubona umeze nka za kamanayo. Ase nk'abantu nk'aba muba muturutse he buriya? Oya man, sibyo? Sina ngombwa ngo duterane amagambo. Wewe binkoreye ngiye nk'umuhungu niviremo sibyo? Nacyo kirenze my G. Ah, wakomeje inzira yawe, urashaka iki wa mugabo? Ase urankatiye se? Komeza inzira yawe ngewe ndeke. Ukini zawe gaswere. Mbase man, Ariko uranshaka iki? sina ngombwa ngo tubigire ibintu by'intambara G. Njyewe mu busanzwe nta bibazo byanjye tu, ariko wowe nyine nari ndi gushaka, njye mfite inyama yanjye, wowe nkaraga Inyama? nk'umuhungu eh. Inyama ze ni ibiki? Ase G, ko mbona uri rasta man, kubera kuba wigize ikuma man. Eh nta nubwo binaba wowe binkorera nyine wakirara ubundi njye. Mba twumvikane sibyo? Oya wowe. Mba twumvikane tongera. Yo G, ushaka no kunkoraho se bro? Iyo uzamaze ubaza izina Ariko ryanjye bite ma byawe, eh. Ariko abantu nkamwe. Umva se. Ariko uvuye kunywa ibiki, wa musore? Ushaka Bro, mpamagara abahungu banjye se. Mpamagara abahungu banjye. Bahamagare. Abantu ubundi banyweye ibiki, bro? Ntunzamure isukari. Oya, banyweye ibiki ji? Njye ndabura, banyweye ibiki? Njye nkurasire, man. Ubundi urashaka iki? What the Oya, fuck, bro? ubundi urashaka Oya, shut up, bro, shut up, man. Njye cyo nakurabura cyo, we nta n'igikurimo, man. We nta na collabo ntago hatu si byose aswe. Kandi Yo G, njye mu busanzwe ntago niyemera, ariko ako se Ese tuza, wagabanyije imikino tuza, yawe. tuza, Wagabanyije imikino yawe. tuza. Nta nicyo wanantwara, man. Ese wantwara iki, bro? Wa mugabo, sinkuzi. Oya, njye mbwira, Umva. wantwara iki? Ntabwo twari iki se njye? Njye nta nicyo wanantwara, man. Urashaka kurwana nanjye? Ya, njye nta nicyo wantwara, bro. Iyi si ni iyacu. Ako kantu kagabo. Ase bro, ushaka no kurwana se? Nahita nkurya, man. Nzagukaye nka jiga se. Njye nzagufa nagukaya, man. Njye ndi umugome, uzabaze babadiga bamuno hepfo bose. Nta muntu ngiye ujya umenyera. Sunsanze hano. Weho Oriyande. Abinkorera gaceza. Ukorera ibiki nyine? Ukorera ibiki? Bikore. Njye nshaka kuvamo, man. Njye nshaka Uvamo, niba uvamo. Oya, Njye nshakira jiga, bro. Jiga Njye nakubonye, man. Uri umurano nubwo uba ushatse wigira ikuma, ariko njye ndakuzi gaceza. Urabikora, ntabyo ukora? Ntabyo nkora. Ako urashaka ibintu tugira seremani. Ese stay, bro, stay. Njyewe, man, nakinaga tu, ariko sina ngombwa. Njyewe nk'umuntu, reka niviremo. We stay tu byose, bro. We stay, man. Akaba abajene baba baturutse karitasi gusa.